Niki uganiriza bagenzi bawe by'umwihariko nko kuba mugiye gukina na ekipe bavuyemo? Urakoze. Ni match twiteguye neza. Ni match yagiye ivugwa cyane ariko kuri twebwe ntabwo twabitinzeho. Ni nka match zisanzwe nyine. Kuri bagenzi banjye icyo nabaganirije nababwiye yuko nyine Gasogi ni ikipe isanzwe. Aga ari ikipe yadushyira kuri pressure nka ekipe nkuru. Nambaye ibyo nababwiye. Hanyuma se ubundi iyo mwajya gukina na Lyon Sport ni nk'ubu butumwa ubuyobozi bwabahaga wenda tuvuge ko ariko buri muntu anatangwa n'ubu ngubu mbere yo gukina Lyon Sport mwasabwaga iki? Uri muri Gasogi? Ndi muri Gasogi. Ni match abo bafata nka match ikomeye kuri bo. Ni match bategura cyane kurusha izindi. Niko njye nabivugaho. Match ebyiri zatambutse mwaratakaje ntimwatsinze. Kubwa bona harahindutse iki? Nibura mu kwitegura imatch ya gatatu n'izizakurikira. Na kidasanzwe cyahindutse. Champion uko nitangira ngo atanya mutameze neza ariko uko bigenda biza byandikosora. Ndumva hagati yacu twaraganiriye ubwacu. Twumvikana yuko tugomba kugira ibyo duhindura nyine mu ikipe nkuru. Abakunzi ba Rayon Sports bizere ijana ku ijana ko ari amanota atatu kwa gatandatu. Ni ngombwa ko dufite ideni abafana tugomba gusora. Ariko ubugingo kuri Akensi avuga inshuro nyinshi muri media agiye guhura na ekipe ikomeye bifavoriza abakinnyi ba Gasogi nk'umuntu wayibayemo cyangwa ahubwo birabotsa nabo. Ngiye uko mbizi nk'umuntu wayibayemo bibashyira kuri pressure ku bitwa byabafavoriza. Ahubwo se ubundi wa mugani nk'umaje kuri icyo kibazo mugenzi wanjye yarakoze. Abivuga akomeje cyangwa ari mu buryo bwo gushyushya match kugira ngo wenda n'abantu bazaze kuyireba? Kuri we nyine abakomeje ariko aho bakorana nyine biterwa n'ukuntu baba biteguye match gusa kuri aba bakomeje. Bakoze cyane. Nyuma mwiteguye umukino wa Gasogi natwe ku wa gatandatu twavuga ko mood imeze gute mu bakinnyi mwiteguye mute? Mood ni nziza, ekipe motive, nta kibazo na kimwe kirimo, twiteguye match ya Gasogi ku wa gatandatu neza. Ni umukino wa mbere mugiye gukina nyuma y'uko wari perezida Kapiteni Tadi Moise Grant Ngeri yegura. Kubwanyu ntabwo byigeze biba gukora? Navuga ko perezida w'ikipe yagiye yumva hari igihinduka ariko ikipe ihoraho n'abakinnyi barahari. Turabatoza n'abakinnyi, dufite gahunda, turi motive, turaganira buri munsi ku munsi, twihanirwa gusinda amashusho muri weekend. Ni umukino washyushye cyane mu itangazamakuru bitewe n'ibirimo gutangazwa cyane cyane ku ruhande rw'ikipe ya Gasogi United. Ku ruhande rw'abakinnyi cyane cyane nk'abakinnyi bakuru y'ikipe, murimo murabifata gute, murimo muraganiriza abantu banyu gute? Ibyo ngibyo navuga ko ari biba biri mu bafana, twe nk'abakinnyi nta byacitse. Twebwe icyo turi gutegura ni match nk'uko dutegura izindi match, ibyo byo hanze n'ibyo bafite ibyo bari gutegura byabo. Twebwe icyo twiteguye ni match kwa gatandatu nta kindi. Ifite ikipe imeze neza, tumukino witeguye neza, ariko nta biri muri atandatu yashobokaga. Icyo cyizere abafana bagishingire kuki? Urumva ushobora gutangira shampiyona nabi, ariko iyo hari igihe biguha isomo ukavuga n'umuntu atangiye nabi ariko ukigira kuri ayo makosa, ndizera ko ibyo bitaragenze neza tuzabyerekana kubera kuri match ya kwa gatandatu. Nta cyahindutse, nanywa undi n'ubundi, ndakeka nta cyahindutse, aracyabana n'abakinnyi neza, ibintu byose murumvikana, nta gishyashya cyaje nuwa undi n'ubundi ukiba hafi yacu. Chef Kenneth ati Rayon Sports ni umugore wacu, ni ikipe imeze nabi, ifite amanota abiri, bayeho nabi, nta mishahara. Ndagerageza gukotinga bimwe mu byo wenda agenda avuga bishobora no gutuma abafana ba Rayon Sports bagira ubwoba kuko bati Gasogi ishobora kuzongera kutugarika. Icyo nabwira abafana ba Rayon Sports ni hagira ikintu kibahungabanya bazaze kudushyigikira, biriya n'ibyo ku giti cye, n'ibyo ashaka ku giti cye, ariko twe nk'abakinnyi ibyo ntabwo tubyitayeho, natwe tuzamwereka ko gatandatu ibyo ari gutekereza atari ko bimeze.